kuriramo so bakajya gakora bakura bakayungurura amaraso Ni hagari kagutse mu gifu. The mindset is different. We did not. Mindset is very different. Uko maze kumenyera kuri TBT Rwanda niba utarakora subscribe ndakwinginze kugira ngo ujyemo ku kajambo k'umutuku ubikore. Yes, uyu munsi wamara ko turi kumwe n'abantu benshi b'ingeri zitandukanye, mubona ko papa fashe arimo gukora mu mutwe papa fashe riwe turaza kubona kibazo. Mbere ko dutangira ikiganiro cyacu, ndabanza kukibutsa yuko niba wumva uri ushonje ushaka kugira akantu ko gufata, wagana iwacu +250 cyangwa se ukabareba kuri application yabo ukabakodaringa cyangwa se ukajya kuri vuba vuba, icyo ushaka cyose bakakiguhereza. Kindi niba ukeneye ibikoresho bya elektronike n'ahandi hantu heza wabikoretse muri IT Zone, ni muri Shike umuryango wa mbere, so ya mbere umuryango wa A041. Kere mbaze mbere Rugamba rero na gute timu Rugamba kandi mbugu nawe kujya mu muntu urabura oya harimo abasore beza uruvuga ngo nari wamubonye nyuma y'uyu urabizi ko mba mbicuritse yesi reka tubahe karibu dore hehe ko nari yo cyangwa iyi reka duhere ku muri jambo. Okay, the legend, how are you? Imeza. I'm very fine. And you wish him a good and army. Why do you come there? A mouse. A mouse. Yes, nitwa DJ Kamanzi, nkaba nakinye muri filime nyinshi ariko uyu munsi nkaba naje mpagarariye Rugamba series. Namwe mwakivuga ukabura muvugi. Amazina yanjye nitwa Iradukunda Liliane, nkaba nyine muri Rugamba series. Ukinurinde nyina nitwa Latifa. Hadi Latifa abafana iki badamurura abayumvirije ingwe ari gukora ibintu ejo kajya kubivuga ukajya uvanga umunyamatiku muri filime ikaba mudo none izi ndiga ngo umuntu yitonze niko bamera umuntu yitonze wibambaritse ubundi wari wari cyane karibu icyo ki amazina yanjye nitwa Umutoni Jotresi. Umutoni Jojo Tracy. Nkaba ndi umukinnyi wa filime muri Rugamba. Nkina nitwa Fia, ndi umusirikare. Ndi umukobwa nyine usanzwe ariko utari umusirikare. Aha, tugiye kuri The Legend. Nanone dufite abanyabigwi benshi, ni karibu bose. Mike, microphone.
So I cannot prohibit him when I'm getting a condenser. It's not good. Yeah, sure. But yes, you can even love from mom. Sorry, then his mom. Yeah. Oh, yeah. Of course, I'm going to take care of him. But there are differences. But Joseph could be the man. We never know. She's okay. I had her there. She's okay. I had her there. She's okay.
like twagira no mubana mubiri we na amvuga nabi yo sana naravuga nabi and then cyangwa se ugasanga nyine ntago hari umwuka mubi hagati ya uburyo n'umwana yazabibona ntago byifuza ako aka kabiri mwakazana na kibazo yego oya oya aho wapi kwe turi abana b'abantu ariko imana ifite igena buriye anyway na buriya imana nibona ko ari ngo twebwe nk'abantu turifuza ko ya narayibonye mbahereyeho namwe narayibonye even most of the people are like best couple you don't see seasons blah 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 aho mukobwa rutabare aba mwese bose bazanye byose na just ndumva basoma comments z'ibiganiro byose bose ya nasoma mu hari wacyo ni ubwayo like I moved on. Aho mwari mugiye mukomereje muzahurira she has her friends when she says that is I think she might be with even someone like that's what ariko je mabiz like turaganira and she's still young yeah umuntu abyaye urwo ntago akiri umuntu ashobora kubyara biratandukanye buri ushobora kubyara umwana ariko kubyara nivuze ngo urakuze ukajya mu cyakigero cy'inzu kuko ni mwishi uko 15 barabyara bose bamugeranya nawe ufite 20 ningane the mindset is different indeed and mindset is very different ah goma no kumwumva returno anomu she still hey anomu bora sina mu kirenge banza mu kugira ngo why did we separate Hey for you, you know to fresh umuvuga. No, nuko je. Yeah, no. That's it. Arika. Yaka tukivuje kuri rugamba, sije? Yaka tuvuge kuri rugamba. Exactly. Ni bintu bisiga rugamba. Okay, that's for you. You know to siga. Ibati chimuvuga. Oya. Nuko mari mbaji. Mari mbaji. Mari mbaji jogo. Ariko reka tugaruke kuri rugamba. Kamanzi. Tuvuge kuri rugamba. Kuri rugamba uba witwa? Eh mba nitwa Kamali. Kamali. Hari gihe urumu munamba. Karahe. Yeah exactly. Urumu munamba ndabizereka. Ya urumu muntu wishushanye nyine ari kandi wenda kugira ngo akunde mukurusha. Mukobwa nyina mukunde yigize rimwe yigira boss kandi n'amafaranga afite. Ari kuwunda akazi ke kaba ari umunamba nyine koza amamodoka hari ikibazo Juliet yari ababajije producer wa rugamba yaba barimo muri mwebwe so no yeah. Ok reka tureka mbona kutunganya nuvuga ngo rugamba it's a new movie ni filime y'uruhererekane irimo abastari batandukanye of course harimo first of all harimo inzu njyewe inzu ya damu of course juga harimo na Tracy harimo na mama ni benshi cyane ya na jihad so ni ukumva ni filimi irimo abasitari kandi filimi ivuga ku bintu bya daily life ubuzima twirirwamo buri munsi our daily life ibintu twirirwamo buri munsi ibintu bya buri munsi umuntu ni umunamba agatira imodoka ya bosi akaba yayigendamo akaza gusohoka na hano ariko niwe wabona umuntu yaba umugabo yes abuze imodoka mu kinamba usa umunamba usa umugabo yes so ugatwa uri muri agenera ku munamba w'indirimbo turagufasha ni mwabicuruzi yes so ruvuga ni filime nshyashya abanyarwanda nyamuneka mugene mu ndebe kuri rugamba series live on youtube channel ngo ya subscribe and go support us to the fullest and ikindi nakubwira kuri filime nuko damu n'umureke damu aracyari bari bazi ko yapfuye ibyo tuba turi gukina ngo uri ni damu rumwe damu is alive ahubwo damu ubu ngubu imana yamufashije arajya india yabonye umuntu nk'impyiko so he's good yeah the guy is seriously sick babazi siko rugamba uri amutipe umuzamusura amaze imyaka itatu adashobora kwihagarikira mu gitsina cy'imana ya mahara antipade bamushyizemo agatira
Muri Rugamba series, ni uwuhe musore ubona ko avuga ati, this guy I love him.
Bose. Bose ntago ari umuntu. Nge mbaje izina. Ari uwitwa Bose urimo. Yaba, nabye. Numva no mu ishuri. Ese ngo wese mwabaye bande. Nubwo mwa muri abahanga ngo bakore mu wambe. Niyo byanze bakurikiza cyane. Ayo kwambira akaboneka. Nimba ruko ngwenda. Ntaje n'inkunda kwitegeza. Gusa iyo mbareba. Mba mbone nyina ari beza. Muri rugamba rwa mahungu beza. Beza cyane sinavuga ngo uyu ngwe yarushuyu. Sure. Cyangwa uyu ngwe yarushuyu. Ari ubu nta nakintu bari bugutwe. Nese bego. Kibazo. Kibazo ariko. Ni beza cyane kandi bose ni beza. Bose. Aku mtu gasa na nare tuvirishije kuri. Why is it? Uya ntago basa. Ngo ari jihad. Ubu tuvuge ngo jihad na didiye barasa ngo bose ni beza. Ya ntago basa ariko ni beza. Ne ni beza Imana yabaremye nyine umuntu wese ni mwiza. Okay wanze kunsubiza that again. Ngumbire mu matiku nacyo. Asubuko ko uwe ntacyo rero urabona ibi bisore byose wabasha guhitamo ngo uyu ni okay babiri ba mbere bazi nuko aba basore turi kumwe ni beza nawe bitegeje kwari babiri mbe nawe aha no ndashaka kumenya ubwiza reka tubwiwe niba iza ladies mwege mwavuze cyose aha slay queen nuwe muntu ubwa muri rugamba mu basore kandi nabo gati nubwo none isura tuyibone nyine he's a good guy like numuno mwiza akuba mukirana muri filme bwa kimon kabisa numuno mwiza ka apano bwiza bisu okay kamanzi numuno mwiza aritonda ari waha abantu bose nyine ni cool ariko merci nemo kokajishwe mu rusiye merci se no bomba gushima no bo Ugo kana kajisho niko gasobanu. Kana kajisho abuye ko bibo. Nasa musubize ntamureba. Wow, mubakobwa. Mubadamu abakobwa bivuga ati wow, kisi ni cyane cyiza. Imukobwa dukina muri rugamba. Yero nge nkurikije bitewe no kuno rugamba kuno turayeho. Sinakukubwira ngo uyu muntu ngo ni mubi kubitewe n'ukuntu ntabwo mvuye mubi oya ntabwo ari mubi nyine ndi kugusobanurira kuko muri rugamba ukuntu tubayeho tubayeho nk'abantu nyine nka famiye njye bitewe bose nyine uba ubona ari abantu bari kubona bose ari abana beza kugira ngo uzapfe kuvuga ngo uyu muntu ni mubi bitewe n'imyitwarire bose tuba dufite kuri seti kereka wenda nimba nyuma ya rugamba hari ukundi witwara ako twese muri rugamba nyine ubona bose ari ubona bose ari abana beza ntiwapfa nyine kuvuga ngo uyu ni umwana nyine bose nyine ubona ari bameze kibite minota mike dusigaranye let's go to the topic aha topic uyu munsi beza gupfa si byo urabona ko muri abakobwa n'abahungu mwese icyarimwe nshaka kubabaza n'abamama ubwo turi kumwe n'abagabo n'abagore ahubwo ndi bishatse byoroshye Kereka ari ibitangaza bigiye mu nzu mu ijuru ikamanuka
when I move job to Antipania means time, situations, Kabuga to Kurakuna, and I very for the show of Kako. To Santa Joan, the probability of Shaka night has come. Akazim Tipi Homo, Zaria, Ewana, that one, the Mukunda and Damukunda, Kurgo, Numba, Admiral Nation and Shark. Say, no. Kanda afite buri kintu karakubwira ati rero kugira ngo wenda uzi kugira ngo uze kwikonsola utekereza ko shuri wawe wenda yagiye miliyoni za mirongo ine hariya zirahari none se banamufite ufice kumushaka namufite hiki ubwo ni uwo kuryamana nawe so kandi umukobwa wo kuryamana ni ufice it's just pressure and go so niba ari pressure nyine at least I get that man I make business umukobwa atware no one who did the No, they cut it. You know, Guys are here, they are surprising, but what is surprising? But you must come to your cognition. Why? We are going to marry a couple to know what you know, the money birthdays, so cannot to Kadira Wood. She was not a wife material. I have a girlfriend, you know, Marichi, pressure. Chijiwuru Mukogo Kudjam and Mumuga. No Gavatavi cooking. As I go with the Timothy to Shuk. But which I know Mukoga Changan Mukaka was a Tariko Sharia to Wonosa Shakaria. Mukoga words, yes? Chejewe ni wibaza kandi bumva umuntu se muri kumwe atereka tuganira tumva uzashaka rya shaka rya kandi turi kumwe ari wa kanshatse see that let me share the story there's a friend of mine ni kwa gukundana n'umuntu ukazi ko mukorera amasuku mu rugo ukamutekera yarageza akaza kubwira hashyiriwe umugabo uzamushaka You understand? I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Umugore wawe ntago wishimye uri muri tangira abana that's not love urashaka kujya ngufata umugore nk'umukozi mu rugo wabana ba kandi umugore ntago aricyo akeneye umugore akeneye the love and affection of the husband so iyo umugabo nibyo niba mpamvu uzasanga abagabo batashye nijoro ugasanga ariye hanze afite ubwoba bwo kujya mu rugo utamuroga yes ejo mbona nahuye n'umugabo w'umumotari ambwira story yiwe yari antwara ambwira ati ubundi ngiye wari mfitanye abana batatu n'umugore ati ubundi baratwite inda ya gatatu ariko sinshobora kurya mu rugo maze amezi atanu ntarya mu rugo ku izina ry'imana ariko yari yarahukanye aragenda arongera umugoreraga kubera iki yanze kumwandika ku mitungo ye yose kubera ko umugore ntabwo umugore umugabo areba atamukundira abantu ariko ngo aravuga ati ntabwo akundira abantu buri ikosa uzakora umugabo cyangwa umukobwa azagukundira abantu yaba ari cyo kintu uzasaba umutipe yambwiye sitori yiwe
Nabi. Mesumu ni angawa nabi. Awa nani wangu baji. Nani wangu mutasho ungo ni wangu. Mesumu ni angawa nabi. Mugure wangu mwana. Mwana wangu jari kwa mwana. Kukwe ngu mugure niwe uchibazo. Mkumu ya mutari ya mge. Oja. Uwa mugana ni mwuhu. Akumgira uruhandi vige viza maifu. Oya ni viva na mwuhu. Mwuhu gane ni mugure wakumi. Oya. Araba gure na none. Bameze guti. Araba gure. Usanga. Yesu ni mkoga mwiza pe. You understand? Ni mwiza afite sura nziza baramubona akavuga mane mubane mugire gute. Ariko my brother, if tu mugore utabyuka mu gitondo ngo aguteteshe nk'umugabo. That's not a wife material. Ibyo ndabyemera. Ibintu byose ni umukozi. Ibintu byose ni umukozi. Uriko byo? None wari wotabikore kubindi na. Iyo tuvugisha ukuri. Wabikora? Ugira ngo umugore usanagerega abantu bose twarezwe kimwe. You have to understand, sibyo? Kimwe cyambe. Ntabwo twiswa twakuriye mu ngo badutoza gute. Hadushaka kushaka jenye dizi mbono mbunoza yuku mga uwa mutechera mbitonde. Kena mbibu oranshate, nila wale meye kutuzawana, ikasha, ukarikwala, iyo mkwezi, mbili ya wagwe duteke, ndame shalata wagwe, ladies, are we together? Iyo mbobo akwazichi, mbobo mbusa kwezi kujikwala. Kizina rijima naga wikensho kutewa jiu. Sefe, ingo. Mwaku jia ngo mbunu ngo naga, mjiko kwae breakfast. Haina wakazi kuziko. Awaya nagusha atakuzi. Oya, kita mungkin sepuluh kima hari jadi mana bersyaka, beauty ini. Nah, ada hut. I can see the beauty. Ha, icuba zaman mungkin ada icuba zaman orang mungkin. Kuku ni buat aku dicie nusa inyuma physical appearance, so orang mufit itu mufit. Kita semua syaka ga, being the rest di kore. Icuba zaman cuma muri buat Christian. Nimba utabanzanga urebe uko umuntu ateye urebe imicaye urebe iki ukabasha no kubyihangana yego uwo kareba beauty wow that's wow uko ari kuko ushatse ubwiza gusa waruziko umugabo n'umwana umugore abafite abana babiri umugabo ari umwana umugabo ahora ari umwana imbere y'umugore ari umugore akabica ni umwana nyine ndabyemera so umugore afite ishingano zo gutetesha umugabo n'umwana I agree with you ariko si umugore aba giti kuri mwe kuje umwana ufashe mukajya nk'abacakara n'ingo zanyu oya ntabwo mvuze kubagira abacakara none kuki njye ndi iki noneho niba uri umwana njye ndi iki oya wowe reka ubwire cyane ubu uri mama w'uwo muryango uri kubyumva uburi mama w'uwo muryango uri mama w'umwana wawe uri mama w'umugabo wawe ugomba kumutetesha nago mbyanze yes. Ariko none kuki mwumva ko muri abo guteteshwa mu mutatetesha a husband can cook bitewe nyine na that love that mu fitanye mu rugo mu fite that love umugabo yabikora ariko nago ari buri gihe nago ari necessary none ko umugore se yajya mu kazi agashaka amafaranga atunga urugo icyo gihe umukozi nyine nabikore umugore yajya mu kazi yese akayashaka pe atunga urugo kuki utabikora bitewe n'iyo love niba muvuga ariko nyine ngomba guteka kuki mutumva ko ngomba kujya gushaka no gushaka amafaranga ko uvuga ko abagabo ngo arizo nshingano zanyu kuki nge ntakica noneho nkakora izo nshingano gusa nawe ukajya gushaka amafaranga buri gihe icyo gihe ntabwo waba ukibaye umugabo rero icyo gihe n'umugore azagusuzugura abona niho ndarabishoboye reka dukore nta mpamvu none se niba umushobora kuba uzi guteka kundusha kuki wumva twarya ibiryo bibi ntabwo ari ngombwa ko mbiteka everyday ntabwo ari buri gihe nshobora kubiteka nkavuga sheri kuki wese uzakira ntabwo bishoboka ntabwo bibaho ibyo urakora iki Okay, niba ari bibi niba warasawa ariko niba tubyuka twese tukajya mu kazi gushakisha my friend utambira ngo uyashakisha wanyine nanjye mite kubyurugo ibyo ndabyemera umugore niyo yashaka bingana gute ntabwo wazayashyira kuri value y'umugabo it's different umugore niyo yashaka ariko zitunzwe n'abagore binjiza kurusha abagabo ntaze zirahari none se kuki wumva yuko ariko ijambo rya nyuma ni iki umugabo my friend ntuzafate ngo ufate ibyo bintu bibiri ngo bigire gute ntibibaho amani zamani iyo kaba kanda gato mu rugo kararamo ukumvura akomeye mu nzu agahungu k'imyaka ibiri kavuze mu nzu wakuharyama neza ariko akana kagakobwa kararanye nawe nta kintu na kimwe wakumva mu nzu amani zo weza amani amani bari zo weza amani ntabwo mbyanze umugabo n'umutwe yaba afite amafaranga waba ufite miliyoni eshanu umugore ni iki ni ijosi ni igihimba umugore nyine ubundi umugore hari ukuntu imana yareze umugore ubundi cya kiremwa cyiza imana yaremye cyiza nyuma y'umubabaro kitagomba no guhangayika rero uhangayikishwe ishakiye yes ntabwo mvuze umugore ahangayikishwe rwose
How mugore hamwe treatment yose baho kwiza kandi mugore yuba abahuze uko ari abantu baca mu kazi gakomeye my friend usinje ko ari imisi arababyangije arabakoga babyangije bangije ibintu bya bish ijambo ubugore ni ijambo urugo barabyangije you know the life out there gute se you know baba aba Nekabandi bana badicho batanga. Ukacheke. Oya, tubushishikira ibintu batuze. Bale kababwira. Izina ry'Imana. Naza icyo dasobanukiwe atanguze ni. Je nago kuna bi. Ni baba aba kuno avuze ego. Ubwi kuvuga. Oya. Bandije gute. Bandije ingo n'ubushya cyane. Ndi. Ubwo mushize gusenya. Anza. Ese se mona bago. I need your way now. I'm going to be commander zone. But you did just associate to the more whatever, so to the more whatever. You're not going to shoot. You're not going to be near Jana. You never have the bizarre of the Korean race. Harry Cherry to the more. Have a new suit. I want the Kangana, Harry Chigan Lafonze, Church, Pushim TV, Yakoranina, GC, Hastam GC. Abari kumubaza ngo abagore ngo bazashaka akavuga atari ko wirirwa mu byawe wanyuzwe kuvuga ngo ndashaka umugore mwiza ati se tuzabona abagore ati uzababona bameze nkawe rero ikibazo cy'abantu yerekana ko ari n'undi mama ndura sibyo ikibazo cy'abasore mwebwe washaka kugenda ukora ibyangwa n'iteka byose nurangize gushaka nde marayika anje muzahurira he nimba ubuzima bwawe bwose Sibyo kuba ngo kubyoshya ngira muri club yibera nina abo bantu muhura nabo niba ugomba gushaka kuki wumva yuko uri shitani ushaka gushaka anje ni kubera anje wamubangamira cyane wamubangamira rero niba uri muri iyo sako shaka mugenzi wawe hazashye ni hasa muzamenya uko mwiyumva uzatwika ariko wivuga ngo nje naje nagenda ryoshye isi yose nzabagore ijana ngiye gushaka umwana noneho utazi n'ukuntu wenda I'm going to go to the house. Natwika show time. Of course, tukaryisi tukanwa tukarya. Every time I kishinga nzanye mu rugo mugora nyamenye kameze nzanagira mugore witonza. Wow. Of course, namusohokana ku giti cyenge nawe apana kumutwara mu kigare nawe. Wajyanye ibyana nawe hari abandi bazamusohoka. Bizagutwara. Ubwo rero sinzashaka. Sinzamubabaza. Oya, sinzashaka. Ariko ni mushaka umuntu witonze tajya. Aho harimo. Rwose ntabwo. Ugacera ngiye muri boîte akira nawe yereba Let me tell you something. Okay, can you tell me? I do the music, ibitaramo byose ndivamo. But I have never sindaje mu gitaramo ngongo ngende mu gitaramo ngo mvuge ngo fashe wenda ntanye umukobwa tuvuye mu rugo ntanye umukobwa ku ijoro cyangwa ngo niki izina ry'Imana ndumva. Ushobora kubikora ufite ubwenge. Wajya muri iyo club ukadica ugataha kandi ukaba MC ugataha. Abamwe n'izoga nyimbana nabo. Ntazinywa tukanaryoshya. Paka bugaki n'amahouse party. Ndi kuri fantanye n'amazi.
bakambaza man what's going on, that's me, my vibe is the music. How go vuga ngo njewe mubonye nkanje nawe tatumusoka na tujane muri club yicari hariya njini yubyinisha na bundi muti mbwe sheri feel free bakubyinisha nanjye kamyinisha cyane that umubere ko yeah exactly yes byo na oya oya na byo mishigishi byo nabishigiki n'ngomba kumushaka rumwe ADP ariko najya muri club ngamutwara haha never giye kumuvanja giye kumurara oya handa saka akaita oya icyo giye muhatu urukundo nabimutwaramo mwereke ko ari we priority yawe avuga ati ugi gisenye n'umwari ni gute tujya muri club n'umwari take out those clubs, let her see those creatures. Oh, yeah. Because now we have experience in your mom. It's a good thing. I can't have a bit of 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 Nishaku ni mwana akabire ndashaka umukobwa mu mafaranga Christian ambyari mu mwana nge nibere nabana banje ni modoka ya n'urugo rwa so iranarangira ari n'agika giye n'agika eh akoga fita ka message akoga mutarasha kaburamba bash aho muri abagabo mufite do abasore bose I don't know what to do. Above what? Ijambo rya munyarwanda narica ariko bibiliya ntago narica. Mubiki? Yes. Ijambo ry'umuntu narica. Umutazi waryo. Oya, ijambo ry'abantu utazi, utazi no kukaina wabica. Ariko ijambo ry'umunyarwanda mwene wanyu ufite ubwenge buzi uno muzi neza wabica. Mwene wacu ni Yesu gusa. Abantu ntago nzi. Harahe. Because ijambo rya Yesu we believe in Jesus. Ntago tumuzi. Ariko tujya mu cyumweru kujya gusenga. Tuzi turamye iki? But because we believe in the Bible. That's why. Yes. I could have made. Oh, yeah. We want to come to the children of the man. We want to go to the house. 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 Guma hafa aho ngaho imana munsi muzavuga umwana wa nyangwini nge musenge usengera he nari ubu ntabwo ndatanga ariko nge rasenga every night rasenga nibwo sengera iwe so nubwo ngo hari igihe umuntu akora icyaha ugasanga umwana agiye kumusengera yarokotse yabatijwe akagenda akavuga ati nabatijwe narokotse icyo gihe najyaga kuri cya kigaza mbese neza umva narokotse umva vuga mu mwuka none iyo uvuye muri church nibwo babakuga baguhamagara watereta uri kumva shatani ntabwo buri nzira ye icyo gihe ukagwa mu gikorwa runaka ni ukarya amana n'umuntu bakoga bango bagushaka when you sleep is one of those girls you know what comes after bici rubanza n'usubire ku rusengero ugahora wireba nk'umenya cyane icyo gihe ariko iyo ubaye true wajya mbona pastor I'm sorry to say that harababikora harababwiriza bakanasambana they are there sibyo hari n'abatipe tuzi b'abasore bari muri churches bari bari muri korali bari abantu bivuga iki bari abantu n'abakobwa bati niba mbere kugushwa ahubwo icyaka kugushije gusha ongera igisengera saba imana imbabazi kuko imana yababariye 24/7 icyo gihe uzaguma mu mana niba ndi kuramya imana uyu munsi mu gitondo kuri sati yanjye habyukira ijambo ry'imana ejo bakabara ntari hari ejo nata ntari hari mukirira ibibazo nakoze icyaha ariko iyo wagikoze ugapfuka mu kagisengera imana ikavuga ati aha twitse ariko mbabarira reka dukomeze short time ndashimye cyane abantu bo muri iyo rugamba series God bless you kuza kuri tv rwanda twaganiriye byinshi n'ubutaha muzagaruke ciao murakoze